hari ibitero byabaye kuva nijoro amasaha y'ijoro akuze. Ibyo bitero biza kuba bigabwa ku baturage muri twa duce twa za Bidego, Gakenkere ndetse na za Karingi saa 5 za nijoro kugeza saa 9 z'ijoro. Ibyo bitero rero byongeye kandi kugabwa ku baturage aho byaje kuba birasa ku bikorwa remezo by'abaturage, birasa ndetse n'abaturage. Hari n'amakuru avuga ko kugeza ubu twya dutohoza ko hari abaturage barenga 6 babashe kuba babikomerekera mu Uganda. Ari nayo mpamvu tuvuga ngo twiyame agatsiko k'abanyamurenge bare Kinshasa badafite yakandi kazi, inikema kazi bafiteyo arako gucuruza iyi politike yicwa y'abanyamurenge. Ntibavuge ko hahafa abanyamurenge bapfobza yego bapfobza imfuza abanyamurenge. Ntibavuge ko hahafa abanyamurenge kuvuga ngo bari abantu babaraswara ngo n'abanyarwanda kandi babizi neza neza abanyamurenge bishwe mu Rwanda akaba arico bahaye bazira kandi batuye umurenge. Ariko nyina wa Lesisaro na se wa Kongoro bakaba bo bari mu Rwanda boga ntibihishe kandi boga ntabwo ari abakongomani babihishe. Oyaye biraje aho noneho kandi umuntu abona nationality ashingiye ku babyeyi. Noneho bo nyina na se imifamiye zabo ziri Rwanda bafite iranga muntu kurategera yego ise wa Kongoro na nyina wa Gisaro bafite iranga muntu z'u Rwanda. Ati nibaramuka bongeye kudutera aribyo bibitero byabaga minembwa none tuzabisubiza ku rwego ruri hejuru rusa n'ibitero rungana n'ibitero donc niba duteresha drone ntabwo tuzabatakira drone, niba baduteresha imbunda zikomakomeye ntabwo tuzazibasubiza. Ni ukuvuga ngo hazabaho ico bita guhangana kw'imbaraga. Iyo dukoze ibyo bashaka, ivyo twashakaga ko ritikora ntizibikora. Ati rero bizagera igihe tutemera umuhuza ahinduka umurwanyi. Iyo dukoze ibyo bashaka, ivyo twashakaga ko ritikora ntizibikora. Ati rero bizagera igihe tutemera umuhuza ahinduka umurwanyi. Shalom bakunzi Burunga TV, bakunzi ba Mibunda TV1, tubanje kubaramutsa mwese amuherereye ku migabane itandukanye y'isi. Ndabizi mudukurikiye muri benshi kandi henshi hatandukanye. Aho bwije tubahaye mwiriwe, nanone kandi naho bukeye namwe tubahaye maramutse. N'uwa mwanya mwiza dukunze kuba tubageza amakuru cyangwa se update ibiri kuvugwa mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko aho tuza kwibanda ni mu ntara Kivu y'Amajepfo ndetse n'intara Kivu y'Amajyaruguru, aho ingabo za AFC cyangwa se cyama cha AFC ki control cyangwa se kiyoboye. Nanone kandi nkuko bisanzwe uyu munsi ni tariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2026, aho tugiye kuba tubageza amakuru. Nje n'icubahiro Alex Mvunabandi ndi kumwe na mugenzi wanje, tugiye kuba dufatikanya kandi ndamwishimiye. Tumaze nk'iminsi nk'ibiri cyangwa 3 cyangwa se ibiganiro nk'abiga tudakorana. Bwiza umugisha rero kuba tugiye kuba dukorana n'umusaza Gifizi, muramuzi kandi muramumenyereye, mu analyste mwiza cyane, aho tugiye kuba twanaliza ku makuru tugiye kuba tubagezaho. Reka nze kumuha ikaze abasuhuze, hanyuma nanone nkuko bisanzwe duhite kwinjira amakuru yacu y'uyu munsi. Urakaze neza bwana munyamakuru. Yego uragasanga bwana Mvunabandi, CEO Urubunga TV. Shalom. Yego mwiri w'abavandimwe mudukurikiye ku Urubunga TV, badukurikiye kuri Mibunda TV1. Mwiri w'amahoro, n'umwanya w'ibiganiro byacu bibiri buze kwibanda mu ntambara zibera mu gihugu cyacu cya Kongo, Sud Kivu ndetse na Nord Kivu, ndetse turaza kugera ni Kinshasa, turi uko byifashe dutunga itoroshi muri politike nationale uko bihagaze. Icyo tubasaba gukora ni subscribe kuri Mibunda TV1. Abafana bose ba Urubunga TV mukore subscribe kuri Mibunda TV1, Mibunda TV1 mukore subscribe kuri Urubunga TV. Bwana Alexis, watanga umurongo w'amakuru ko tugiye kuba tuyakurikirana. Urakoze cyane. ubwo busabe bwawe nizere ko babwumvise. Abatarakora subscribe ni ikintu cyoroshye muzo kuri mwakanda kukazogera kare munsi kugira ngo amakuru yacu muzamuyabonera ku gihe, kandi mukomeza gushigikira ibinyamakuru byacu ndavuga Urubunga TV ndetse na Mibunda TV1.
reka duhe amakuru yacu mu misozi miremire y'umurenge ahamaze iminsi nk'ingahe nta bitero byo mu kirere bigabwaho twarabibabwiye mu nkuru zacu zabanje ariko amakuru dukesha umuvugizi wa AFC Lawrence Kanyuka yashize ku rukuta rwa X ndetse n'imbone zacu ziri hari muri ka karere ka Minembwe bavuga ko hari ibitero baye kuva nijoro amasaha y'ijoro akuze. Ibyo bitero biza kuba bigabwa ku baturage muri twa duce twa za Bidego Gakenkere ndetse na za Karingi. Hari sangapi? Hari saa 5 za nijoro kugeza saa 9 z'ijoro. Iyo bavuze mu Gifaransa ni 3h du matin cyangwa se saa 9 z'urukerera bwa rucagurukana twageze mu zindi tariki. Ibyo bitero rero byongeye kandi kugaba ku baturage aho byaje kuba birasa ku bikorwa remezo by'abaturage birasa ndetse n'abaturage hari n'amakuru avuga ko kugeza ubu twari dutohoza ko hari abaturage barenga 6 babashe kuba babikomerekera mu bwana Gifizi. Ndagira ngo iyo nkuru tube tuyiva imuzi. Yego ni ukuvuga ngo ni wa mugambi wa FARDC na leta y'u Burundi wo gukura abanyamurenge muri karere. Intambara ya front line bamaze kubona ko igoye bahitamo gukoresha intambara y'ikirere kuko babonaga ikirere cyo kidakingiye nico kiri accessible cyane kuba bakigeraho isaha ku yindi. Nibwo bahisemwo projet yo kwica abaturage. Bamaze kubona ko abasirikare batwirwaneho batoroshe none bahitamo kwica abaturage. Bakavuga bati nitwica abaturage aribo bana basoda bari barinze nundi bana abaturage nibashira bano basirikare bazagira gute bazahava. Yego. Ari nayo plan ivugwa ko ariyo agatsiko k'abanyamurenge kari Kinshasa gashoboka ko karabahaye. Karababwiye ati mwebwe Burundi mudufashe mugende murase bari bose bahave. Niba mara kuhava ndetse ngo bageze no bicara bavuga ati se none nitumara kurasa bari abaturage bose bagashira tuzabijustifia gute mu gihe twagiye tugiye kugarura amahoro ariko tugasiga tumaze abaturage. Ngo barabwira ati muzakora politiki ya deportation mufate zino nkambi zose z'abanyamurenge ziri mu Burundi muzihambirize mu gitondo kimwe zisange ziri murenge noneho bigaragare ko mutamaza abantu n'ubundi abandi bwize gute abandi bahari. Ariyo migambi mwumvise Kongo yavuze ngo yaguze ngo drone ngoza kupiga wale wajinga. Abo yita bajinga nabanze gutega amajosi ariko kugeza no munota tuvuga turashimira abanyamurenge turashimira twirwaneho. Nanone baza bavuga ngo aho umugabo gupfa atega amaboko yopfa rwana gupfaho n'ubundi abanyamurenge bazacu mugano ngo ziragenda igatara amazinyagwe abafure no zava ngo zigagenda igatara amazinyagwe zigenda ikaturizinyagwe n'ubundi ni ugupfa hagupfa. Muremera gutega amajosi murapfa barabatera amadrone murapfa ariko aho gupfa babacira mu kanwa mwopfa mu Rwanda ko mu kurwana yego mwupfushijana mukabicamo 30 kandi akahava nabo sakahasubira. Yego. Ari nayo mpamvu tuvuga ngo twiyame agatsiko k'abanyamurenge bari Kinshasa badafite yakandi kazi inikema kazi bafiteyo arako gucuruza iyi politike yicwa ry'abanyamurenge ntibavuge ko hahafa abanyamurenge bapfobza yego bapfobza imfuza abanyamurenge ntibavuge ko hahafa abanyamurenge kuvuga ngo bari abantu babaraswara ngo n'abanyarwanda kandi babizi neza neza use unyine social media n'abaye nziza ndibwira ko ibitima yabizibashije iyo babona abavyeyi b'abanyamurenge base na basekuru bataka bameze kuri ya bahe baraswara n'amadrone barangiza bakaja mu ruhando mpuzamahanga ngo kuriya ngo bari abapfa gusa abanyamurenge n'abanyarwanda inzane bazikintu kimwe bwana Cubahiro n'abantu bose bazadukurikira. Ese nk'umuntu ushaka kuba ari umwana wa gatandatu mwabo akica se na nyina n'abakuru be n'abashiki be bose bitago n'abanyarwanda ese ubwo bukongomani bwiwaza abona mu nzu wenyine azabukura ngira ngo umuntu nationalite uyibona kubabye uvukaho ico ni kimwe kandi constitution hari byivuga iravuga ngo mbere ya division de l'Afrique aho umuntu yasanzwe c'est la nationalité qui va porter nukuvuga ngo bano bantu uhereye kuri bara abanyapolitiki bari Kinshasa bafite nationalité iva kuri base bitwa abanyamurenge kubera ko bavutse ku banyamurenge si ubunyamurenge bapfuye kuvukana umunsi umwe ngo buse nka kujya umunsi nk'umuntu azamera imvi n'ubunyamurenge bakomora ku babyeyi. None iyo bica ababyeyi iyo bica barumuna babo iyo bica abana babo iyo bica inshuti n'abavandimwe babo bavuka bakabica babita abanyarwanda nza nibaza ubunyamurenge bwo bagira bwo bwabo bonyine
nk'abantu 70 bari Kinshasa uzira abanyamurenge bari n'ahandi kandi reka nkubwira ikindi turuzi buriya Minisitiri wa Sixaro yakuriye muri Belgique ntabwo yigeze abimurenge na rimwe yakuriye muri Belgique ariko la poste kilokipa Kinshasa arayokipa nk'umunyamurenge cyane yani poste abanyamurenge yego iriya ni poste y'abanyamurenge ayokipa nk'umunyamurenge paske imurenge hatuwe n'abanyamurenge ariko akaja muri politiki yo kubarimbura ukibaza ngo se namara kubarimbura bakamara gushira hariya kuko birashoboka ese iriya poste azasubira kuyokipa yitirirwa bande mugihe iyo bavuga ko abarimbukaga tugiye muri yo angle yabo bavuga ko abarimbukaga atari abanyamurenge n'abanyarwanda kandi nyina sivyo ko n'abanyarwanda nabo bataciye rwakibero kwicwa ni n'umubyara ariko imihurura mu Rwanda ari mu Rwanda ikimihurura ariko karica abanyamurenge bari mu Minembwe abita abanyarwanda ariko nyina ariko imihurura urwo Rwanda ntigwice nyina urwo Rwanda ntirwica nyina kandi ntaje kwica nyina Rwanda ariko agiye kwica abanyamurenge mu misozi miremire abita abanyarwanda asize nyina uri Rwanda ndetse Kongoro nabonye umunyamakuru amubaza nti se mwangira iki twirwanya aravuga ngo ntabwo twanga twirwaniye ahubwo twanga twirwaneho yihishe mu Rwanda baza babona ko muri twirwaneho mu yandi magambo wa mubye w'imyaka 107 wapfuye hariya n'abandi basaza bagenda baraswa na madrone ya buri munsi bariya si abanyamurenge ahubwo n'abanyamurenge bihishwe mu Rwanda niba ari abanyamurenge bihishwe mu Rwanda akaba arico bahaye bazira kandi batuye umurenge ariko nyina wa Lesisaro na se wa Kongoro bakaba bo bari mu Rwanda boga ntibihishe kandi boga ntabwo ari abakongomani babihishe aho noneho kandi umuntu abona nationalite ashingiye ku babyeyi noneho bo nyina na se imifamiye zabo ziri Rwanda bafite irangamuntu kurategera ise wa Kongoro na nyina wa Gisaro bafite irangamuntu z'u Rwanda n'abanyarwanda mu yandi magambo nabaki n'abanyarwanda noneho uyibaze ngo se bari abanyamurenge ari mu kwica hariya bo bafite amakarite d'electeur niba ashaka kwica abanyamurenge bigira abanyarwanda niba here kuri banyina na base cyangwa watume u Rwanda rubice banyina na base oya nibate u Rwanda rwo ofete nibatera u Rwanda baje gushaka banyina na base aribo abanyamurenge bishe mu banyarwanda banarutuyemo bakure amadrone ku babyeyi badafite isano nibyo bitirirwa bwana Rifizi we nkuko nari mbivuze uyu munsi biravuga ko hari abaturage barenga 6 barashwe n'amadrone mu bideko ndetse bikavuga ko hari n'inka zarasiwe kuri Gitavi ahitwa aho bakunze kwita mu Muzumbura zo kwa Muzehe Kigeli Mazuru baravuga ko uyu muvyeyi w'irundo hari icyo nshaka kubihuza natwe hari itangazo MDP yashizeho ubushize gitariki 29 z'ukwezi kwa gatanu rivuga ko hari inama yateraniye Bujumbura yo kongera kandi kuzamura ibitero muri Minembwe umuntu yabihuza gute n'iri tangazo n'ibitero reka ndakubwira ukuntu bibaye ni kuvuga ngo muri plan zo gusenya kiriya gihugu habajeho kubakubanyaga inka no kubatwikira babasha ku accessinga kuvuga ngo basenye imihanda basigara abantu bakeya bari bashize muri blocks noneho baza gusanga baracafite uduka dukeya twobasha gukamirwa abana kugira ngo batarwara bwaki bamenya ko inkimwe iri mu kubyara igakamirwa imiryango 5 none ntibarwaze bwaki ariyo mpamvu bamose projet ivuga ngo mubanze murasa abantu n'amare amatungo yose namara gushira bazangara ari abanyage tibazosigara batagifite ico batunze batagifite n'abantu yego ari nayo mpamvu ubona batera warabonaho igisirikare kije gushakira ngo kwirashakira ngo aduyi mu mirima bakabona abagore n'abagabo ko baje gushushura ibigori mu mirima ngo wore bagashaka abaturage 6 babiravuga ko bari bage gushaka izo yego bage gushaka izo bujye mu mirima barangiza bakabatera amadrone bitwaza ngo barimo barashaka uriya niyo duyo bakaba bashaka w'igihugu cyangwa se abaturage n'abanyarwanda niba ari kibazo cy'abanyarwanda yego kandi simpamya neza uburyo leta itarasa abanyabukavu abaturage n'abanyagoma babita AFC ariko kandi nibo gabegeranye n'u Rwanda cyane barapakanye ariko bakarasa abanyamurenge bari à peu près de 300 km n'u Rwanda babita abanyarwanda ni gute uvuga ngo usize umuntu wa hano inguba
tuwaye murasa umwita umunyarwanda ariko ukarasa umuntu uri mu gahwera uwamubwira ngo agiye gufata igihugu ngo akenexe ku Rwanda. Ese batekereza ko hari igihugu kuri portative bazarengeza umunsi umwe akajya kwikufi bakacambukana bacambukanye boga cyane ko hariho za Uvira hariho kandi yego na leta. Buriya hari igihe umuntu aza kwica n'ababesha nabo bagasa naho ubwenge bwahunitswe nk'umuntu ukubesha ngo buriya ngo bafite ngo politike ngo y'u Rwanda politike y'u Rwanda abanyamurenge bafite idafite abanyegoma bapakanye idafite abanyabukavu bapakanye idafite abanyabuvira idafite abanyakamanyure idafite bari abandi bose bapakanye iyo politike mwende muyikomangaho nukuri ni kinyoma baraza ko wenda badusubiza ngaye nguko rero byifashe muri axe ya territoire ya Minembwe cyangwa se turaheza pole abantu abaturage bari hariya abaturage bari bicu hariya tagahora gahanze umunsi umwe ibi bizibagirana kandi uko umwanzi ashaka kutwica Imana zigenda iturengera kubw'umwanzi n'ubundi ntitwari kugeza kino gihe ariko tukihagejeje kubw'Imana kandi kubw'Imana yatumye turinda tukageza ubunyine. Yego abantu bazapfa abandi bazakomereka abandi bazagira ubumuga bukomeye ariko kandi nitubona igihugu kizakirera imfubyi zigakura zikabaho zikagira imirimo cyane. Uri Alex wayibona kubera ko twabaye umurenge yarakuze araruha aba ministre Imana zigenda igarura ibinyejana mu gihe n'ikindi bishaka kuvuga iki ubu nyine abana bahaye barwana n'abana base bagiye bapfa mu ntambara basize bavutse abandi basize abana imyaka 2-3 ubu ni baba barwana. Ibaze ko umuntu watangiye iyi ntambara iwacu itangira 2017 umwana wari ufite imyaka 8 ubu ngubu karayirwana uwari ufite imyaka 8 wamuzahunga afashe nyina ku rupanga 2017 uyu munsi arimo arayirwana bivuga ko nibihangane nubwo ibyago bitamenyerwa kandi bitagira ariko igihe kimwe tuzabitamo. Yego nanone kandi ibyo bitero biza byiyongera ku kibazo ca bloc humanitaire kiri hamwe Minembwe abaturage ko nizo barya ko n'isukare ko n'umunyu bikiringora abahizi muzo kuri dukomeza n'ubundi gukomeza kubatabariza abaturage bari muri karagace ka Minembwe by'umwihariko kugira ngo abafite uko bavuganira abaturage bakomeza bavuganire ndetse na za ONG zishinzwe ku ari amaoneje y'amayede humanitaire yagiye agira imbogamizi zo kugera hari urabizi ko ubushize babagaruriye hari kuri Poezero nanone kandi dukomeza gusaba abari babigizemo uruhare kugira ngo bashabaje kuzamuka bongere kandi bashimwe imbaraga kugira ngo umuturage uri hariya uretse uraswa na drone ariko byibuze anabone ni nako gasukari cyane ko n'inka bazimaze ubu n'amata yabaye ikibazo babaretse bwa bundi kugira ngo barebe ko AFC subira inyuma noneho ubu nyine AFC maze kugara ku birometero 75 bagomba kwigira uko bashaka bari bazi ko bujya nibanga AFC nihiri buvira n'ubundi biraza kuzamuka vuba lupa niko kwemera imodoka zibizamure ariko AFC nayo yemerigire gute isubira inyuma imaze gusubira inyuma niko gufunga imodoka zase kugenda ubushize tizabashije ku accessinga barazigaruye nukuvuga ngo barya bazungu muri CSR bashise basanga ibintu bibiri basanze abaturage bapfa bicwa na leta ngo batange report ngo babaze leta ivyihaye ko leta ati murimo muri kururira enquête mutazoshobora ni muyifunge ndetse leta y'u Burundi irabwira ati ni mukomeza kureka abayede humanitaire bakaza twebwe turaza gukura ikirenge yego kuko buno bwishanyi uko wabukorwa n'ubwicanyi bwo buri mu mwijima buri mu rwego rw'ubwicanyi mu birego mpuzamahanga ejo bundi bishobora kuzatugaruka n'ubwo ntambara y'umutsiyagaze ariko umuntu akazabazwa ibyo yagiye akora muri leta cyane ko ndayishimiye ari we president wa Union Africaine ubu nyine ndayishimiye president wa Union Africaine ni naho hawica abaturage b'abanyafrika umunsi umwe atekereza ko ari birega zaregwa niko kuvuga ati mufunge muri kiriya blocks kugira ngo ibyo dukora byose tubikore dusana mu mwijima nta kintu na kimwe kigira gute kigaragara. Reka dukomereze ku itangazo ryashizwe hanze n'ubundi n'umuvugizi wa AFC Lawrence Kanyuka itangazo yarayasohoye avuga ko iri huriro rya AFC Inventory ryatangaje ko ukwezi kwa gatano kwaranzwe n'ibitero by'ubutaka n'iby'ikirere ndavuga iby'indege bivuga ko nanone byangije zagabwe n'ingabo za leta ya demokarasi ya Kongo zifatanyije n'indi mitwe
cyane cyane harimo n'ingabo z'u Burundi mu duce twa Minembwe, Masisi, Numbi ndetse na Warikare. Nanone kandi avuga ko muri itangazo yasohoye ku itariki ya mbere uyu munsi itariki 2 avuga ko igoma AFC M23 yavuze ko ikurikiranira hafi ibikorwa zo kohereza ingabo nyinshi, intwaro ziremereye ndetse n'ibikoresho bya gisirikare mu mirongo y'urugamba cyane cyane muri South Kivu ubwo ni muri Sud Kivu. Nanone kandi iri huriro ryavuze ko nirihura n'ibitero nako kantu ngana mu gifizi tuze kuba tukagarukaho nirihura n'ibitero bisha ku duce rigenzura ubwo ni Nord na Sud Kivu rizasubiza mu buryo bukomeye kandi bujanye n'urwego rw'igitero. Ryongeraho ko rizakora ibishoboka byose kugira ngo ririndire abaturage umutekano n'ibyabo. Iyi ni warning ubushize AFC M23 yandikiye ambassadeur uriya witwa Masad Bloss muri Amerika iramubwira ngo mwadutegetse gusubira inyuma, ariko ibitero bya drones n'ibitero bya frontline bya FARDC ntabwo byahagaze. Turabasaba kushiraho igitutu leta ya Kinshasa igashira mu bikorwa amasezerano atuma dusubira inyuma, ariko bo batubahiriza. Na nyuma yabwo Colonel Nangara yavuze ko n'ubundi uyu muhuza wabo ari wa Amerika afite uruhande rumwe yagiye abogamiraho cyane. Baramubwira ati Colonel Nanga avuga ati umuhuza wacu wa Amerika araduhuza, ariko aduhuza ahengetse. Iyo dukoze ibyo bashaka, ivyo twashakaga ko ritikora ntizibikora. Ati rero bizagera igihe tutemera umuhuza ahinduka umurwanyi. Donc umuhuza dutesha agaciro umuhuza bwe. Uno munsi Amerika ihindutse, Amerika muri sharti zayo ntiyemera kwiza gutera ibitero muri Afrika. Sharti zanashize ntibemerera. Noneho igakoresha ico bise ngo na sanction, ibihano. Ariko kandi bamubwira ati hazagera igihe uyu witwa umuhuza ahuzwa n'umurwanyi, hanyuma intambara igwanwe idakifite uyihagarika. Aryo ririkanyuka yavuze ati turabizi ko babohereza ibikoresho bya gisirikare ku mirongo y'urugamba muri Sud Kivu ndetse na Nord Kivu. Ati nibaramuka bongeye kudutera, aribyo bibitero byabaga Minembwe none tuzabisubiza ku rwego ruri hejuru rusa n'ibitero rungana n'ibitero. Donc niba duteresha drone nako tuzabatakira drone, niba duteresha imbunda zikomakomeye nako tuzazibasubiza. Ni ukuvuga ngo hazabaho ico bita guhangana kw'imbaraga, kandi neza ico tuzi baramutse bavuze ngo bahangane ni iminsi 3 babari kalebe. N'ubundi ni za retreza z'umuhuza ariko bahagurutse hari agatogota. Iyi minsi 3 baba bari Fizi. Gusa reka turebe ko itangazo bavuze ko ryo bari buze gushira mu bikorwa bizaba bishimishije cyane, bizaba hari n'icizere bigiye gutanga ku baturage bari hari muri karere, bakaba batazongera guterwa biriya bitero. Nuvuga ngo ziragabo zivuye hariya kuri point 0 zikava za Mikenke zikigira kure biriya bitero zo Minembwe bizohagarara. Abantu se bitege ko hagiye kubaho kandi zatombe zazimaze iminsi zisa n'izitavugwa cyane, ukurikije mu malangashi yavuga, ukurikije iritangazo niko bivuga. Ikindi baza bavuga ngo tukagaye umuntu kugerageza, tukagaye umuntu gutsindwa yagerageje. Nuvuga ngo baragerageje kugushira mu bikorwa ica amasezerano yasabaga ntibzakunda. Nuvuga ngo ubu nyine bagiye gukoresha imbaraga zitagifite amasezerano azitanga. Koga nta muhuza uzogaruka ngo ni musubira inyuma twarahasubiye ntacyakozwe. Donc ntaco bazireguza babaho. Yego ntaco bazireguza. Bizasa nabira ntubonye ko bafashe goma nabo kava abahuza bakemera. Bizasa nubundi nabiri mu gihe umuhuza azababwira ngo twabasabye bino ntimwagikora ahasigaye muri igwariza. Uganda nareba wabonye ushize Amerika yari afatiye u Rwanda ngo sanction, ariko ngo bakora ku nyungu z'Ubufaransa hariya muri Mozambique.
kuri ya bigaga bya Total birinzwe n'ingabo z'u Rwanda ngo bakore mu mutekano muke uri muza Haiti. Haiti ivuga ati turashaka ingabo z'u Rwanda kuturindira umutekano. Amerika ikuraho amasanction. Za ngabo z'u Rwanda zazarafata ibihano birashira. Ejo bundi ngira ngo babonye ko bagiye gukorana ibiganiro na AFC kwera ikibazo ca Ebola cabaye hariya babikorera Gisenyi. Kandi ico kiganiro ngo cari kukibanda neza ku kirombe ca Rubaye. Bivuze ko Amerika ishaka ibiganiro direct na AFC. Kandi ibyo biganiro direct na AFC kubera ko ahanini indege bagenda baca mu Rwanda urumva ko u Rwanda niyo depart bagomba kuba babanje guklininga. Erega bahinduye umuvuno babonye bavyerekera. Reba ico Amerika yakoze. Yamaze kubona ko leta ya Kinshasa yababeshe ngo irabaheza uzi umuntu kugweza we yahunze. Ninka kuvuga ati nzo wasubira ariko wasuye kwamfatira. Amerika ibona ndibikunda ira negosia na AFC ubwayo. Kandi AFC nayo nta kindi iri bukore n'ubundi nta mabuye. N'ubundi Amerika ijana mabuye yaguse. Tizi yashana for free. None iragura na AFC. Taguse kuyagura na leta. Na Kinshasa. Irayagura no yafite. Nico gituma abonye baje ku Rwanda. Ngaye ngo kore. Ko babonye ko deja habayeho soulèvement muri politique ya Congo. Ba Vital Kamere abo bita ba Moise Katumbi bari ba Martin Fayulu bamaze guhaguruka. Nabonye bavuze ngo hari imyigaragambyo. Yego. Bavuga ntashuri yego ico bise ngo ni ville morte. Donc ni ville paralysée. Izaba ari ville itakirimo ikintu cyose nta gicuruzwa nta birizo fungurwa nta byerekana ko no au changement de la constitution. Kandi gisegeti niba mukura ku guhindura constitution amashagaga zabashize n'ibitera zabigabanya. Hari ikintu wenda abantu bashobora kuba badaha agaciro kandi ari naco cihisha inyuma y'ibi biganiro bitagenda bifata imyanzuro cyangwa bishirwa mu gaciro. Felix ari kuri manda ya kabiri. Ndavuga gisegeti iri kuri fe kandi nayo iri hafi kurangira. Yego. None ari kureba akabona kene n'ubundi gukomeza kuyobora. Yego. Muri kwa gukomeza kuyobora constitution ntibimwemera kuko manda ze zibiri zagize gute zawa expire. None agashaka uburyo azagukomeza kuyobora. Ariko kandi yabanje guhindura byategeko rimubuza kugira gute inzira ikabimwe sasa. Inzira ikaba ngo nukureka zino ntamba zigakomeza. Yego. Akaza akavuga ati koma tuzakora amatora gute sinibyo nta Nord Kivu ntasidi. Yego. Constitution iravuga ngo baramutse bahinduye uko constitution yagonga ivuga. Iravuga ngo haramutse hari agace k'igihugu. Haramutse hari agace k'igihugu karimo intambara. Tibemerewe gukora kuri constitution. Baramutse bakoze kuri constitution. Itegeko nshinga riremera ko ka gace nako kagomba gukora referendum yako kakaba agace kigenga. Nabonye barimo bavuga wenda ngo baratambutse itegeko muri ensemble muri parlement bavuga ngo bashobora kuba bokora amatora none nta Nord Kivu nta na Sud Kivu zihari. Mbona abanyapolitike nyine batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kongo bavuga bati nimba mugiye kwemeza itegeko rivuga ngo murakora amatora nta Nord Kivu nta na Sud Kivu mugomba kwereka mushaka kandi mukavuga ngo iyi referendum yo iraba nta nuvuga ngo na referendum nayo ibi bigomba guhagarara mugenda nta Nord Kivu nta Sud Kivu babigize muri est-ce que uyu president azaba ari wa Congo hatari muri Nord na Sud Kivu. Icyo constitution ivuga nimba referendum itazoba muri tuno duce nuvuga ngo n'amatora nyine ntazahaba bivuze ko uwo president uzatorwa ntazoba areba abone bice. Nivuze cyo kubwira hari icyo constitution ivuga. Constitution iravuga mu gihe igihugu kimeze kuri yakimeze ikigomba gukorwa ni kimwe hagomba gukorwaho gouvernement ya transition ihuriweho n'impande zihanganye bagashiraho leta bemezanyijeho. Ishobora kuba ari leta zigenga z'uduce kuzageza igihugu congeye kuba kandi renifiye. Noneho Giseketi akatinya ikintu kimwe nta nahabwa n'uburenganzira bwo kuzayobora iyo transition iteko nshinga ntirimwemerere. Icya kabiri nta kintu yakoze muri no myaka 8 boshingiraho bamuhereza 3e manda. Ikintu cyonyine agaragaza aravuga ko yahanganye n'u Rwanda. Abavuga bashingiraho ni bande saba depite biwe kandi yasiyo ufite majority muri parlement. Erega hari clause ziri muri constitution zitemera ko na parlement ikoraho. Tizemera kuhindura itegeko nshinga mu gihe hari uduce tw'igihugu dafite. Nubwo orenisiye nubwo birasaba ko constitution kugira ngo ihinduke abaturage bose bigira mu ruhare.
icyo ni kimwe ba province zose abaturage bose habaye agace kamwe kavuga ngo no iyo constitution ntikunda icyo ni kimwe icya kabiri hariho itegeko rivuga ko bagomba kugira constitution kandi president ntayiyobore transition ntayiyobore icya gatatu Gisegeti arimo aragaragaza avuga ngo muri ino myaka 8 yarwanye n'u Rwanda kandi mu by'ukuri ntiyigeze arwana n'u Rwanda na rimwe icyo yakoze yisha abakongomani kuko ibitero yagaragaje gutera u Rwanda ibisasu barabisanye ariko ibyo yateye ku butaka bwa Kongo byisha abaturage byasenye igihugu noneho akabesha abaturage b'abakongomani ngo arimo aragwana n'u Rwanda ntarwana n'u Rwanda karica abakongomani kuko isha kurwana n'u Rwanda yari gutera ibitero none se ziriya drone zirasa minembwe ziyoboye Kaciro ziyobewe Gisenyi ziri mu kuza kurasa Masisi hariya zarashe hariya runza mushaki na Gisenyi hararesha gute kuko atarase Gisenyi cyangwa za Ruhengeri yego yamara kwa bumva nyine n'abanyamurenge nabo ngo AFC ngo splitif de Rwanda c'est pas splitif ni AFC M23 twirwaneho murabizi ko ndabanyarwanda bari mufite imbaraga zo gutera ni mutera u Rwanda muri abagabo ni bahanganye n'u Rwanda yego kweri bahanganye n'u Rwanda baciye mu kwica abanyamurenge yego reka tunabivuge tubyerure igihe Kongo yari ifite icumi kintera hamwe hari ku mupaka w'u Rwanda u Rwanda rwambutse ku mugaragaro rurabarasa rufata igihugu mu mezi 7 bari Kinshasa niba Kongo ibabaye nifata ibitero noneho igabe ku Rwanda mwirwa muje kurwana n'abaturage mu minembwe muvuga ngo bashigikiye reka ku Rwanda bashigikiye rasa muri Edikota kwere kuvuga ngo urarasa bashigikiye iyo urasa banyiri yego isuru sento yizi yego wirwa urasa bukeka kandi abuhamya bahari ngaye ngo rero iyo ni politique ya Congo ni kwimeze nagakino ka Gisegeti kugira ngo akomeze ari maintenance de pouvoir akomeza kugira 3e manda kugira ngo azabone nane ariko ntagahora gahanze bizaba birangire reka tubashimire mwe twabanye muri aya makuru y'iki gicamunsi cy'itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2026 kandi nanone dukomeza kubararikira amakuru yacu ibiganiro bindi bikurikira kugira ngo mukomeze munogegwe n'ibyo tubageza cyane cyane turabashimira mwebwe mugenda mutwereka ko muri kumwe natwe 5 kuri 5 mugenda musiga ibitekerezo byanyu muri comment section cyangwa se mukatwandikira za inbox zacu tubiha agaciro mu by'ukuri kandi twababwiye ko tuzagenda tunasoma na commentaire zanyu umunsi kuwundi reka tube dusubiki hano turabashimiye nje n'icubahiro Alexandre nabandi kuva ku Urubunga TV nanone kandi ni kumwe mugenzi wanje ni Gipfizi Kagunju Mibunda TV1 televiziyo yanyu rero turabashimiye abantu bose badukurikiye ibiganiro byacu no kubireba no kubisharinga ndetse no gutanga ibitekerezo ibyo tuba tuanaliza niko tubibona ariko nawe hari kubibona section comment ni yawe hanyuma ejo tukazabwira abantu igitekerezo babashe gutanga naco tukagishingiraho tugitekererezaho tugishakira mu kuri ariko